Ngiye kubasuhuza no kubaramutsa Abanyarwandakazi, Abanyarwanda, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi aho muri hose nk'uko bisanzwe. Ni Asumani niyo namba za Rwanda Rugari TV. Ndabashimira, ndabashimiye, ndakomeza kubashimira mwebwe mukomeje gukora subscribe, sabone, like, share na comment cyangwa commentaire ibitekerezo makuru ku biganiro tubagezaho. Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bari mu Rwanda mukomeze gahunda, turi mu myiteguro y'amatora, iragenda neza, turizera, turi kumwe, turabizi, tubiziranyeho ko tuzatora neza ejo bundi rwose umusiba ejo, tukitorera abayobozi batubereye, tukitorera Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame. Ndabivuga ntyo, niwe tuzatora, niwe uzatorwa kuko ni ngombwa. Ndabivuga gutyo nyine kubera ko ibimenyetso bidashidikanywaho biragaragaza ko Imana ikimuhaye inshingano, iracyamuha inshingano zo kuyobora Abanyarwanda, bateza imbere, kubungabunga umutekano wabo, ubutware Imana iracyabumuhaye, iracyabumutije, aracyafite ubutware mu biganza bye. Uwabyemera cyangwa uwabihakana ibyo biramureba, ariko nuko bimeze, nuko bimeze rwose. Nyakubahwa Paul Kagame tuzamutora ku wa mbere ejo bundi ku itariki 15. Ubwo ndabivuze kubera ko hari abo tuba tubona iyo ngiyo ishyanga iyo giterwa inkingi b'Abanyarwandakazi n'Abanyarwanda, hakaziraho n'abanyamahanga batazi u Rwanda cyangwa bari mu nyungu zabo, nuko bakajyaho bakajya kuvuga ubusa no kubwijagura. Ibyo ntabwo mbitindaho, ntabwo aricyo kinzanye. Byari ngombwa ko nkora iryo riburiro muri iki kiganiro kigufi, iriburiro cyangwa preambule cyangwa introduction y'ikiganiro. Rero Banyarwandakazi, Banyarwanda, Banyarwanda, Banyarwandakazi, mubahanzi cyane cyane, nje kubabwira ngo mwitonde bya bindi nabasezeranije, ya gahunda nabasezeranije yo kubaburira. Narabwiye ngo abatarasobanukirwa nzajya mbaburira, abatekamutwe mbanyomoze. Murabizi intyoza z'abatekamutwe kuri Zoom hanze iyo ngiyo, bayobejwe bayobanye n'ubacyo wowe buhumyi na Thomas Nahimana, ariko wungirijwe n'abandi baturage. Banyarwandakazi, Banyarwanda muri hanze, muramenye nje kubaburira ko Thomas Nahimana ari muri mariage y'ubwiyunge na Jean Paul Ntagara. Murabyibuka, murabizi, bashwana, agatangira gushyirana hanze, bagatangira gutukana no gucyurirana. Ariko byaterwaga n'iki? Byaterwaga n'ibyo n'ibisaho batashoboye kugabana. Ni ngombwa ko tubivuga, buriya ntabwo abajura babiri bashobora kwiba hanyuma ngo bazagabane ibyo bibye neza kandi ni mu gihe. None se ibyibano n'abajura murumva bagabana se bakaringaniza bigakunda? Ahubwo birangira bashwanye. Nuko byagenze, nuko byagenze. Mbagira ngo mbibutse, murabyibuka, murabizi, nubwo ari kuri Zoom ku ikoranabuhanga, murabyibuka Thomas Nahimana n'ubwesikoro bwe n'ubutekamutwe bwe n'ingirwamishinga ye yamarimbye kuri interineti, za pasiporo zaviriyemo
bamwe no kugira ibibazo, ubwo ndavuga uriya mwana Fidele Gakire, ibyo byitwa ngo ni ayipa, ngo ni ishuri, ingirwashuri, kiryabarezi cy'ishuri, yaje no gupfa na wa musaza ni bugarukeho gatoya witwa Munyabagisha Sekidende François ukundiza ya Nyabikenke Muhanga Majyepfo. Nuko uyu mugabo Thomas Nahimana muramunzi banyarwandakazi banyarwanda, mbabwira bataramusobanukirwa kuko bamaze kumusobanukirwa bo ni benshi, ariko mbagira ngo mubabwire uyu muntu ababwiye ngo yize psikoloji, yiga filozofi, yiga na teolojiya. Kureba mu bwonko bw'abantu ni ibintu ni impano yarabyize, ni nayo mpamvu amaze imyaka 19 yiba abantu kubera kubareba mu bwonko, yiba abantu abizeza ibitangaza. Sinzi yagiye kujya mu Rwanda, agiye kwiyamamaza u Rwanda, amafaranga akaza mukayamuha, agiye gushyiraho umutwe igisirikare kagoma mukayamuha, agiye gushyiraho ishuri ngo ryo kwigisha niba ngo ari abanyepolitiki mukamuha amafaranga, ashyizeho irimbi ryo kuri interineti amadolari 25-30 mukamuhereza, ashyizeho pasiporo amadolari hafi 100 mukamuhereza. Uyu muntu ni umugome. Reka rwose reka mbyongereho ku byo nsanzwe muvugaho. Hejuru yo kuba ari umutekamutwe, ari umwisikura, ari umutubuzi, Thomas Nahimana ni umugome. Kandi n'ubu aracyabikomeje. Rero nagira ngo mbabwire ngo murabizi neza ko ajya gushwana na Jean Paul Ntagara bapfuye muri cya kiryabarezi cyabo yangirwa Grex ni bari guverinoma ngo yo kuri Zoom. Murabizi ko uyu nawe utoroshye ngiye kuza kubabwira Jean Paul Ntagara ngo yarayibereye bari ministre w'intebe ziriya eshanu cyangwa esheshatu cyangwa imwe zo kuri Zoom. Hanyuma kubera ko nawe ari umuhanga mu butekamutwe, ndavuga Jean Paul Ntagara kuko murabyibuka ko yacamatanye na Thomas Nahimana amaze kunanianwa na Kayumba Nyamwasa, atangira kubona ko hari ibyo Nahimana yiba Abanyarwanda, yiba Abanyarwanda n'abazungu n'abanyamahanga. Jean Paul Ntagara ati ryatahiwemo, ariko yareba yakurikira agasanga amafaranga asarura Thomas Nahimana arayagabana na Mwemayire. Niyo mpamvu muzabona buri gihe haba ku ikamba, haba ku isi n'ijuru, waruri hasi ruri hejuru hagati ya Mwemayire na Jean Paul Ntagara n'umugore wa Jean Paul Ntagara Flora Karenzi na Thomas Nahimana. Ibi ngibi mukanyikwa bibanyuriyemo gatoya cyangwa agira gutya akabigarukaho, ariko niko biri. Hanyuma Jean Paul Ntagara avuga atari ku bundi bungewe ndi muyahe, nibwo yashyizeho nawe yakereye indi baringa y'umushinga yise igishura. Murabyibuka iki gishura Jean Paul Ntagara yakibyaje umusaruro kandi waturutsemo mwebwe abanyarwandakazi banyarwanda, ariko Thomas Nahimana atabizi. Aho abimenyeye barabipfa, babipfuye barashwana, bashwanye baratandukana. Nyuma yo gutandukana murabyibuka ukuntu bashwanyaguzaga, batukanaga, bacyuriranaga, umwe ari ku ikamba abandi bari ku isi n'ijuru. Jean Paul Ntagara ati nazize ko ntemeraga bya bindi nyine bimwe byabo bakirindagiramo by'amoko, ngo yazize ko ari umututsi. Uwo nawe utsimbaraye ku ngengabitekerezo ya Hutu, wabaye umuvugizi w'Abahutu Thomas Nahimana agahimba ibindi, nuko ibintu biba kavuyo kandi
byari ngombwa. Niho rero nababwiye ngo abajura babiri biragoye kugira ngo bagabane ibyo bibye bombi. Aha. Jean-Paul Ntagarira bagiye mu bye. Abagiye ku ikamba. Ikamba, ikamba biriya avugiraho ngo ni ikamba. N'ubu ndabisubiramo ngo azazirikisha inkotanyi cyangwa FPR. Ni ikamba rwose. Zazirikisha inkotanyi zamurokoye zamubanye kivugiza zikamujyana ku irebero zikamwondora zikamugira uwo ari we uyu munsi nubwo atabyemera. Inkotanyi zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi ariko uyu munsi Jean Paul Ntagara akavuga ko ngo ari Jenoside yitiriwe Abatutsi nabyo simbitinda. Icyo ntindaho muri uyu mwanya mutoya mfashe abanyarwandakazi banyarwanda ni ukugira ngo mbaburire mbabwire ngo aba bagabo bombi Thomas Nahimana na Jean Paul Ntagara bashwanye ari nka couple ebyiri. Thomas Nahimana na Mwemayire na Jean Paul Ntagara na Flora Karenzi bari muri gahunda zo kwihuza zo kongera kwiyunga kugira ngo bakomeze kubiba. Muti kubera iki ejo bundi Thomas Nahimana avuze ngo yarongeye ni umuntu w'umuhanga mu kureba abantu mu bwonko ejo bundi rwose oya ni nejo kwa gatanu yaravuze ngo kwiyandikisha muri yayipa nyuma bya bindi yajyaga babwira kwiyandikisha muri kagoma kwiyandikisha muri ayipa naya ariko ejo bundi hashize akoresheje ba bagore be ba Prudence Kantengwa bababwira cya kindi bise ngo ni convention ya Washington DC ku itariki 17 z'ukwezi kwa munani ejo bunda. Ibi byose niko babaka amafaranga niko bababwira ngo kwiyandikisha naya mwiyandikishe hanyuma noneho igitangaje ya mafaranga yo kwiyandikisha mwayanyuza kuri nimero ya Kantengwa Prudence bari Prudence nari Prudence ntumbaze Uwimana Marine Mukamurenzi Jeanne Thomas Nahimana Rwakatoba ingirwa ministre w'imari umusaza nakomeje kuvuga ko hari igihe kizagira nkamuvugaho Rwakatoba ingirwa ministre w'imari yo kuri Zoom ministre wo kuri Zoom nabandi hanyuma Washington ibintu nk'ibyo ngibyo murabyumva ariko Thomas agiye hariya abivuga ukwe kuri Zoom. Prudence Kantengwa ahamagaye abandi bagore kuri Zoom arabisi umva atanze na nimero zabo ye banyarwandakazi banyarwanda koko atanze nimero zabo amafaranga yashyire hariya nyuma ya Cape Town na Marawi hariya bakamye ikimasa hanyuma Thomas Nahimana agakizwa n'amaguru nabo bari kumwe ubiri inyuma ari uriya mugore udeta amacumi nuko mutanga amafaranga nimutanga amafaranga rwose twikiza agatsiko ariko banyarwandakazi banyarwanda mubahanze koko uzajya wirwa ukubura mu muhanda utana amadolari cyangwa amayero 20 uzajya wirwa upakira amakamyo unayapakurura utahana amadolari cyangwa amayero 50 hanyuma watekamutwa aba ba Jean Paul Ntagara na Thomas Nahimana n'aba bagore babo
bagucucure wemere kweli. Njyewe nzababurira nta kindi. Nta kindi pe nicyo nabasezeranije. Abanshimira it's okay. Ti waratuburiye twabivuyemo yes. N'abandi mukwiye kubivamo. Aha. Thomas Nahimana ati mwiyandikishe mu ishuri. Uyu none uyu arimo aravuga mutanga amafaranga yingirwa ntuza convention ngo Washington ku ya 17 z'ukwa munani ejo bundi ahangaha. Nuko batamusobanukiye bataramumenya bati twatanzwe byahe azabibaye. Azabiba kugeza igihe muzavugira mutariko ibi bintu Asumani yarabitubwiye tuvunira ibiti mu matwi. Thomas nakaziki ubu nakaziki Jean Paul ntagara nawe ejo bundi ageza atya na ba bateka mutwe bagenzi be ngo abitongo ba Mboniga ba Isidore Ismaili na ba Munyabagisha Sekidende wa musaza ukundiza Nyabikenke n'uwitwa Evangeliste na Forora Karenzi umunyakigega bati umushinga witwa ungahanga narabibabwiye ubushize abanyarwandakazi banyarwanda sinabibanyuriyemo narabashimiye cyane kubera ko mwanshimiye babuze amajyo ntacyo bavanyemo none uyu munsi abanyarwandakazi banyarwanda Jean Paul Ntagara n'umugore we nabo bambari be batatu asigaranye bazanye ngo ikitwa Comité de Résistance bahita batwibutsa ibyitwa Comité de Résistance muri 1994 by'umwihariko hano muri uyu mujyi wa Kigali wari uyobowe n'uwari Colonel Tarcisse Renzaho warindwaga acungirwaga umutekano na mukuru wa Jean Paul Ntagara witwaga Musoni nyakwigendera yarishwe. None Jean Paul Ntagara agaruye Comité de Résistance biriya ni imitwe ese resistance yo kuri zumu aba bagabo uko ari bane baba muri Canada nuko rero bagiye kurwanira urugamba muri Canada kuri Zoom kugira ngo mubahe amafaranga nimuyabime rega kandi biragaragara twebwe tuba tubareberega tuba tubareba Jean Paul Ntagara ranzi banyarwandakazi banyarwanda nange ndamuzi rero ibyo yiriza arira yingona ngo hari inzererezi iyo ngiyo za Uganda tujya tubabwira ngo baratukana sinzi ibiki baratukana se si inshuti ze sibo siubakoresha we na Thomas Nahimana ubwo ndavuga ba basore babaye ngo wa makanzu bana bitwa Aristide na wa wundi nyakwigendera David wari Uganda arabitwa ngo ba ebe ni benshi baba hazamubende Uganda na Kampala na Masaka na Kabare na za Gisoro sinakubwira ye maze ejo niba ejo ubundi Jean Paul Ntagara ajya kuri Zoom aririza ngo batutse umubyeyi ngo witwa Irimine Karingane banyarwandakazi banyarwanda reka mbabwire mbonereho no rwose no kwisegura ku bari bamaze iminsi bambaza batari ko watwibukije ko wowe uzi kuva kwino kugera ku musatsi uriya mugure Karingane Yirimine kumuzi wakongeye ukatwibutsa ibyo nzabibabwira ariko hano najya mbabwire ngo ari amarira ya Jean Paul Ntagara kwikamba ngo makanzu yatutse Irimine cyakora mujye mutwihera amakuru ntabwo nari nzi kuri ya mwana gururiya ari muri situation numvise bamuvugaho none gururiya ubuntu cyakora ubu yarakuze nibyo ndajya mbabwire ngo
karinganire irimi n'uriya mugore afite ibyo ahuriyeho na Jean Paul Ntagara by'ubwesikoro by'iterabwoba byo gukanga abantu za Gatenga na Gikondo. Karinganire irimine nzabibutsa amateka ye, ariko muri make navuze ko yari inzererezi mu Gatenga kugera mu mpera z'umwaka wa 2017. Inzererezi mu Gatenga atagira iyaba, acumbikiwe na leta, acumbikiwe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatenga. Yaje yavuye i Burundi n'abavandimwe be na papa we, amusiga izaza. Byo ni indi nkuru nzagarukaho, nzagenera ikiganiro cyayo. Aza kuzerera mu Gatenga, ubunguka ni karinganiye irimini. Hari uwambaza ngo none se ngo yageze mu Bufaransa, ati ibyo ni ibintu bisanzwe. Inzererezi se ishobora gukora ibirometero 10,000 izerera ikaza kugeraho ihagarara. Ntimukamubone hariya kuri zomu yikaragaye. Karinganiye irimini mpamagororiya Gatenga hariya kwa Karirosi, acumbikiwe n'umurenge wa Gatenga mu nzu ya Tanazi. Ntayo ibintu kamema. Rero mumenye banyarwandakazi, banyarwanda, muri iriya myaka ya za Gacaca 2008 n'icyenda na 2011, uyu mugore ndirinda kujya in deep muri profondeur, ariko icyo nababwira ni uko yari umuteroriste, yari umutekamutwe nka Jean Paul Ntagara uyu nguyu. Dore ko yagendaga akangisha nyakwigendera Jacques Bihozagara, nyina ngo bamwe akababwira ko ari se wabo, abandi akababwira ko ari nyirarume. Ariko muri Gacaca by'umwihariko, ibintu yakoraga irimini uwo nguwo karinganiye irimini Gatenga na Gikondo na Kigarama ni hafi ahangaha. Naho rero aziranye na Jean Paul Ntagara, nzababwira ibyabo. Gukanga abantu, gutera abantu ubwoba no gufungisha abantu. Karinganiye irimini yajyaga muri gacaca, ureke ibyo yigeze kuvuga ubusa ngo nyakubahwa PM, ngo nagira ngo Munyamira Sumani, ngo amvire ngo ku umuryango uwuhe. Ese abo yavugaga ni ba mama Senegal? Ubwo ni akantu mba nazimo kugira ngo mwumve ko umuntu tuba tumuzi. Kuba yaranyuze ahangaha gatuna, akagenda akaba Uganda, akaza kugera ubwo atorongera, yego birashoboka, akisanga mu Bufaransa. Turabizi neza ko muri abo bazungu iyo abavuye hano mu Rwanda bagezeyo, ikibazo ni uko bagerayo bagatangira kubeshya. Bajye babeshya, ariko intebe y'ikinyoma zicaraho kangahe? Uwicaraho rimwe gusa, tayicaraho kabiri. Ngo iyo bagezeyo nyine bagomba gutukana, ye bagatuka leta. Karinganiye irimini amagororiya mwene Nyiragakomo Anatole havuye hariya, nzagarukaho. Nuko Inkotanyi ziramuzanye rero n'abandi banyarwanda babaga i Burundi, banyuze iburasirazuba bageze izaza hariya. Papa we nyakwigendera Imana imutuza heza, Nyiragakomo Anatole abaye konseye wasegiteri izaza, nuko undi nawe yaraje kubera ubwesikuru n'ubukozi bw'ibibi. Karinganiye irimini muzamubaze ngo ariko Kapiteni Busokoza muheruka kuvugana, Mutesa aracyariho? Kapiteni Busokoza n'umugabo we
niba ari umugabo we, niba ari inshuti ye, niba babyaranye umwana we w'imfura. Mu bukozi bw'ibibi yabagamo mu Rutana i Burundi, ndabigenera ikiganiro cyabyo. Ya abantu ntibakajye hariya ngo bababeshye, ninzajya ngira uwo mbeshyera nyiriminese mama gurori ntajya ku isi n'ijuru se, aho nyarabyimbye yarabaye boga sawa ngirwa minese gutabara abari mu kaga uticane yarahurira urundi banyarwandakazi banyarwanda tabara abari mu kaga. Ariko kubera iki? Kubera ko yageze mu Bufaransa gatukana kasaragasizora bariya nibo Thomas Nahimana abashaka, hanyuma yaramugururiye rero. Ariko ibi byose bizasobanuka ejo bundi, rega bizasobanuka. Jean Paul rero naramubonye yiriza ngo Makanzu ngo yaramututse, ngo yatutse umubyeyi. Mwese se nta Jean Paul ntagara, nta Karingane Elimine, nta Thomas Ntanyimana, nta Makanzu, nta Furora Karenzi, nta Mwimayire, nta Macumi Odeta, nta Niringimana Inosa. Mwese ntaho mutaniye rwose n'aba bana aba Aristide. Uyu mwana ndayishimiye Aristide, aye nawe mwita ngo ni Mugirene, ni ndayishimiye Aristide. Uyu mwana wa hano hano mubende nabo ngo ba Frank Mugisha ibintu mubamo. Ariko nibyo narese kandi Jean Paul Ntagara aririza ngo batutse Elimine, si we wabanje gukorana na ba Makanza abo ngabo? Si we wabahaga amafaranga se? Yabaga yibye muri ibi ngibi mvuga, yabakuyemo mwebwe banyarwandakazi banyarwanda muraje murebe. Ubu se nari nagera kuri dosiye cyangwa nari nabona umwanya wo kubaganirira ku ntambara y'abagore ba Thomas Nahimana, si byo mbabwira mu mugezi sururi siba se? Banyarwanda banyarwanda kaze Amerika sinzi, noneho makosi nkimubona abatarisisi reka sinahuye. Banyarwanda kazi banyarwanda, mwitonde kubera ko ibingibi baba batekamutwe baba barimo, muzabacunge muzabarebe. Baragenda bakamara kuri ayo mashene yabo amasaha atatu, amasaha atatu kubera ko nta kindi kibatunze ni YouTube, mbisubiramo umunsi ku wundi. Iyo amaze amasaha atatu YouTube irabara ikabaha amafaranga, ariko ibindi zero. Barababeshya, barababeshya. Mwitondere rero Jean Paul Ntagara. Ejo bundi yarabwiye ngo umushinga ungahanga, none yadukanye ngo Comité de Resistance, ni ukugira ngo muzamurebe ukuntu abayigira gutya. Ni ejo bundi ariko ejo isoni zari zamwishe, isoni yari afite isoni cyane, yari uguteka mutwe. Hanyuma uwe na Thomas Nahimana ubu ngubu tuvugana njye namwe barimo baravuga ngo ariko nubwo twashwanye biraza kugenda gute, twarebye ukuntu twakwiyunga, noneho wenda buri wese mu bye ariko tutongeye gushwana, noneho we Thomas ukamenya ibyawe nanjye nkamenya ibyanjye, twese ko duhahira kuri Zoom. Ngayo nguko, ngayo nguko Thomas Nahimana na Jean Paul Ntagara, Mwimayire Felicite, Mwimayire Anita Miranton Cape Town, Furora Karenzi n'umugabo we Jean Paul Ntagara, nizo diru barimo banyarwanda kazi banyarwanda. Muramenye, mube maso. Niba mbabeshyera bajye kwikamba nanyu kwikamba da kwikamba ijugunya kuri wa mugozi bavugiraho cyangwa ku isi n'ijuru. Si n'ijuru muzanatekereza icyo bisobanura, noneho banyomoze ninde se? Bazi ko mbazi yewe.
Mugira amahoro.